Muraho neza bakunzi b'umuryango Nyayo TV Show. Nk'uko musanzwe mubizi neza rero, uyu munsi twasuye umugabo mwiza cyane. Umugabo twamusanze ahantu yicaye, ariko ntabwo tuzi muri makeya ibyo akora. Mugabo, watangira wibwira umuryango mugari w'abantu badukurikiye. Muraho umunyamakuru, amakuru. Amakuru ni meza cyane. Mu minsi rero yashize twagize gutya duhura n'abantu batubwira ibibazo bagiye bacamo. Noneho tugira igitekerezo rero cyo kuvuga ati se uri wasura uriya mugabo ntabwo yamusangiza ibibazo bijyanye n'ubuzima bwe yagiye acamo. Turagira ngo rero uyu munsi usangize Abanyarwanda muri rusange ibibazo wagiye uhura nabyo kugira ngo ubyeje ijambo ginga aya ngaya ugihagaze. Umunyamakuru, amazina banita Sosten nk'uko wabivuze. Umunyarwanda yego. Hanyuma ibibazo nyine ni rusange ibyo abantu bagenda bahura nabyo. Ariko cyane cyane ngewe ni urubyaro. Turabisanga tubizi ko neza ko umuntu yashatse umugore aba yitegura kubona urubyaro cyangwa se kubaka umuryango mugari. Ariko biragoye nanone kumara imyaka itanu wubatse urugo ugasanga ntago urabyara, ugasanga nyine ugize ibibazo bikomeye cyane mu buzima bwawe nk'umuntu wubatse urugo ashaka kubyara. Wowe biriya bibazo wabyitwaye mute? By'ukuri hariho ibyiringiro. Ijambo ry'Imana riratubwira ngo tutubabare nk'abandi, ahubwo tubabare dufite ibyiringiro. By'ukuri nawe n'ibibazo byinshi, mfite imyaka 9 abashatse. Twagerageje uburyo bwose twabyara, by'ukuri biranga kenshi inda zikavamo. Urumva hari inda zimaze kuvamo zigera ku 11. Uhagaze aho nka ntaguciye mu byo uvuga. Buriya ukibona umugore amaze gutwita inda ya mbere ukabona ivuyemo, ugatwita iya kabiri ukabona ivuyemo ndetse n'iya gatatu, ntabwo muri wowe wigeze ugira ikibazo gikomeye cyane muri wowe uvuga ati wenda hari uko wenda byagakwiye kugenda cyangwa se bitagenze, cyangwa se ugatekereza ko wenda ari ibintu by'imiryango bya bindi tuvuga ngo Abanyarwanda, ugasanga wenda ngo bagiye bakugendeyeyo? Wabyitwaye mwute aho ngaho muri urwo rugendo rwose? Oya, ntangiye kukubwira nakubwiye ko twebwe tubabara nk'abafite ibyiringiro, dufite kwizera Imana, twamenya Imana. Nzi yuko abanjye nzababona igihe nikigera mu bwami bw'Imana. Yego. Twizeye Imana kandi nizeye ko nzabona abana benshi, umuryango munini. Ni si ubwa mbere tubona Imana ikora, n'ibyo yakoze n'uriya umwe mfite ni ibitangaza by'Imana twabonye. Hari aho nabonye n'abandi bahuye n'ibigeragezo, kandi si ikigeragezo cy'umwe, ni icya rusange. Urumva rero dufite ibyiringiro bikomeye ko tuzagira urubyaro kandi runini, tukagira umuryango munini. Okay, urakoze cyane kudusangiza urugendo rwawe. None se buriya Nyakubahwa Sosten, buriya ukimara kubona ko umudamu wawe cyangwa se shire wawe amaze gusama, buriya buzima wabufirinze gute cyangwa se wabyumvishije gute muganga akibamara kubabwira yuko mwasamye? Turanezerwa, tukishima, tugatekereza neza by'ukuri nk'uko abandi bose babigenza. Ni byiza cyane. None se buriya hajya wigeze utubwira yuko ufite umwana umwe, ariko muri uwo mu iyo myaka 9 yose wavuze yuko wagiye ubura mw'abana ku buryo bugiye butunguranyije. Uriya mwana akimara kuvuka, uriya mwana wamwise yihe amazina? Uriya mwana namwise Nseko Nziza Daniela. Kuri yaradusekeje cyane. Birumvikana byari ibyishimo ku muryango cyane. Byari ibyishimo byinshi. N'ubu kuba tumufite nta n'ikibazo dufite, nk'uko dufite udusetsa nk'uko izina ryo rimeze. Aradusetsa akatumara imibabaro biriya byose yarabihanaguye. Ubu nta kibazo urebye muri make.
Urakoze cyane Sosten. None se buriya niye nama wagira abantu, niye nama wagira abantu badukurikiye, abantu babuze urubyaro kugeza amagingo angaya batarabona umwana, ni nubwe butumwa bagenera? Ubutumwa nabagenera ni ukwihangana. Iyo ni ijambo rya mbere, ijambo ryo kwihangana. Ntabwo wagera ku gisubizo utihanganye. Iyo uhubutse, iyo wihuse, iyo utekereje ibindi usize kwihangana, ndabizi yuko wagenda muri rongo we cyangwa se inzira mbi, ariko kwihangana uzugera ku gisubizo. Natwe twageze ku gisubizo kubera twihanganye. Umwana dufite ni inda ya 10. Urumva inda 9 zose zaragiye, ariko inda ya 10 tubona umwana. Urumva aho twarihanganye, kandi ntawatekereje nabi, ahubwo twari dufite ibyiringiro no kwizera yuko tuzabona umwana. Imana iramuduha, iradusetsa. Ubu nta kibazo, kwa gupfusha kose kwararangiye, ya marira yaraho barayaduhanaguye, uriya mwana turamureba tugaseka, aratunezeza mu nzu. Rero icyo nabwira abantu ni ukwihangana. Ukwiye kwihangana, nta kindi wakora, kuko biriya byose bikorwa n'Imana, bikorwa n'igihe, bikorwa n'umwanya wacu. None se nyakuba Sostene, muri uku kwizera kwacu tugendere kuri Bibiliya, hari ukuntu umuntu yizera Imana cyangwa se yajya gusenga bakamubwira ati Imana izakugirira neza, uzabona umwana, uzabona amafaranga, uzabona imodoka, uzatura mu mazu meza cyane. None ubwo ngubwo koko twizere ubwo butumwa bw'aba bantu ko Imana ishoboye byose? Cyangwa ntabwo ari ubutumwa bw'abantu, ugomba gutandukanya. Ntabwo ari ubutumwa bw'abantu, ahubwo tugomba kwizera Imana. Imana niyifite byose, ifite mu kiganza. Yego. Urumva rero ibyo abantu batubwira kwizera nibyo, ni imyizerere myiza ya Gikristo. Tugomba kwizera Imana, nkuko niba utanabyizeye uzabikura. Ukuye Imana yonyine izabiguha. Ni ikibazo gikomeye cyane. Kubona urubyaro ntabwo ari ikintu ugenda guhaha, ntabwo ari ikintu ugura, ntabwo ari ikintu utoragura, ntabwo utwerera umwana. Byose biva ku Mana. Rero kwizera Imana, kwizera imbaraga z'Imana, gukora kw'Imana ni byiza cyane. Nibyo nabwira abantu, kwizera ni kwiza cyane. Murakoze cyane. Murakoze cyane kwitabira ubutumwa kuri Nyawe TV Show. Dusangiza abanyarwanda muri rusange ubutumwa bwihariye. Hari ubutumwa umuntu agenda ahora nabwo cyangwa se ibibazo agenda ahora nabyo bikamutera kushishikariza abandi bantu cyangwa se abagira inama z'uburyo bagakwiye kwitwara muri ibyo bibazo. Turabashimiye cyane Yakuba Sostene. Murakoze cyane.